Ubu ni ibintu nishimiye cyane kubera ko muri junior navuyemo ntawe utwaye, narawuhushije nabaye uwa kabiri kandi bansindira kuri sprint. Mu misiri ndawuhusha nabwo bansindira kuri sprint. Ubu ngubu noneho nayo nage mfite intego ko ngomba kuzana umudari wa zahabu. Ati mu Rwanda mwakoranye gute ko wakurikiranye na Severin ndetse yewe na Nzayisenga hari umudari yatwaye, mwakoranaga gute mu masiganwa mwakinnye? Iyo dusohotse uku nguku twasohotse turi batatu, urumva ko nyine twebwe twigira umwe. Twarakoze dukora breakaway njye na Saverina, dukora breakaway irimo abantu batandatu turi babiri b'Abanyarwanda, banga ko dukorana buri igare ni imibare. Twebwe turavuga ngo turi babiri reka dukore twongere ibihe, wenda turebe ko turi bubone umwe wa mbere undi akaba nk'imfabusa muri make. Turakora tugize amahirwe tubona twempi turatsinze. Umaze igihe gito ugiye gukina mu Budage, twavuga ko aricyo hari cyo byagufashe kurya ari byo bigwesheje gutwara imidari muri Ghana? Yego, kirahari kandi gikomeye kuko bampaye imyitozo myinshi kandi myiza, bampa ibikoresho inkweto, kasike, rinete, amagare meza, mbese uvuga ko yakwitabira na Tour de France. Ubuzima bwo mu Budage bumeze gute? Ubuzima bwo mu Budage bwaratugoye cyane. Ubu ngubu ikipe ibarizwa mu Budage ariko ikorera Espagne. Harakonje, ikirere cyamanje kutugora. Tugeze mu Budage dusanga harashushe, tugeze hari muri Ghana dusanga harashushe cyane. N'ikirere mbese umubiri utinda kwakira ikirere vuba, navuga ko kuba twaratsinze twakoze cyane. Diako warasanze Valentine mu Budage nta kintu byagufashije ugereranyije n'igihe uri gusanga wenyine? Byarakimfashije kinini cyane kubera ko kuba uri wenyine turakorana, bakohereza imyitozo, bona ahantu duhurira mu makompetisiyo gusa bakohereza imyitozo. Urumva rero kujya kwitoza wenyine ni ikintu kigoranye, kuba turi babiri bizadufasha ikintu kinini cyane kandi tuzi neza ko tuzakora ikintu gikomeye twishyize hamwe. Murateganya gusubira rero ryari? Turateganya twaje gushaka ibyangombwa, viza twari dufite ntabwo yatwemereraga kubayo, ariko nyuma y'ibyumweru bitatu turaba tusubiyeyo.